handi rimu hibwe ukuzaha yego naha mutangire turaje hano ni tugahano dusubira ngarubaga ndo kubasaga rero kana bimenye yego yego zeme negene gye turiko kone kuri mane njaga kone kushimwe ha rero yee ngaho yego turiko muri semaga mukirani ngira ngo rero twongeye kubasuhuza cyuti bakunzi bavandimwe mudukurikiye aho muri hirya no hino ku isi hawa mu Rwanda haba muri Amerika haba Iburayi n'ahandi tubararikira ikiganiro tujye kugirana ndetse na tujye kugirana n'abasigajwe nyuma n'amateka bo mu karere ka Rubavu umurenge wa Cyanzarwe akagari ka Busigari aha ngaha rero no vango hari abasigajwe nyuma n'amateka benshi bavuye hirya no hino ahantu hatandukanye ariko hagati aho ngaho abasigajwe nyuma n'amateka bakaba bakorana n'umushinga witwa Kivu Belt Village Tours uwo mushinga rero ukaba ukorera mu karere ka Rubavu twavuga ko ni mara y'uburengerazuba yose kubera ko muri iyi minsi ari kubera ubukerarugendo bujyanye n'inkengero za Kivu cyangwa se ishyamba rya Gishwati ndetse ishyamba rya Gishwati ndakeka irifatanye n'ishyamba rya Mukura ubu byabaye parike y'igihugu ya nyuma ya Nyungwe nyuma ya y'Ibirunga abasigajwe nyuma n'amateka rero bakaba bafatanya nabo mu kintu mu bijyanye n'umuco murabizi yuko ahanini dukora ibiganiro by'umuco w'abanyarwanda ndetse n'ibindi biganiro ariko noneho aba basigajwe nyuma n'amateka bakora ibijyanye n'umuco je nitwa semisikiri wabeza nkaba ndi kanimba naho wowe witwa nde munyakabere Jacques ndi kanembwe nanje nawe ari mugenzi wabo rero nawe urahangaha nawe yakwegera hino akaza katwibwira bo murakoze nge nitwa bino hano bo nuko murakoze nge nitwa Parito Nkobori bo ngaba nduye mu murenge wa Cyanzagwe umudugudu ubugo murumva rero ni Parito Nkobori niba ndivuze neza ariko ndakeka ndivuze neza ni izina ridasanzwe aravuga ati ryarankujije yes no kuranga muntu rirahari nibyo ababyeyi banje banyise buriya ababyeyi bajya kwita umuntu izina hari impamvu ubwo nawe afite impamvu niba taramubajije arambwiye ati nago nize ariko azi kurivuga ni Parito Nkobori aha tugiye rero mu kiganiro cy'umuco umuco nyarwanda ese umuco nyarwanda mwaba muzi icyo ari cyo umuco nyarwanda ni uguhuza umugambi abantu bakaganira neza bakumvikana kuna ababyeyi nabo nate turi ababyeyi babo yewe ni umuco nyarwanda mu byukuri ako kantu ufite nagake aka ngaka mpike ni umuduri umuduri ukora iki umuduri baragucurangaga nange nashobora kuwucurangaza nawe wagerageza ugakoraho ukumva nibyo
bakunda kuvuga. Ese ubwo na bagendera hari byaje by'abazungu bagendera ku manoti cyangwa se ni ibintu bize mu ishuri? Abantu iyo bashotse neza babaha amanoti meza. Yego. Ari nta rusako. Wabyize hehe? Njewe natangiye kubyiga ndi umwana muto. Ngaho nyigisha nanjye turebe. Aha. Ngomeresa nanjye noneho nanjye nkozeho nanjye nkozeho nanjye nanjye ntereho nanjye ntereho fasha gutya nanjye ntereho noneho reka turire reka turire fata gute afata utya eh umwana ushaka kubyiga se bafata eh hagana ye hano eh uhe ni ntoke n'ubwo akura muri umuntu kadoma hano eh uruhe nuruhe bakuramo n'urwo go hagati urunguru urunguru n'ufata igiti bworuhe ariko urunguru ukabeba hano imbere turushire ku rutsinga rukareba hano mbere gutya gutya ndiko kiyorosha aha wamara kwiyorosha ukubita kagati doro umwana wa mama aha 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 ako kana use ni kubikora neza ara mwabyiboneye nta muntu utavuza umuduri cyangwa se inanga ariko nayo tuzayibagezaho ngira ngo mwabyiboneye uyu ni umuco nyarwanda ariko tubibutse ko abangaba ni abantu bafashwa na Kivu Belt Village Tours nuvango ni umuryango ushinzwe ku ubukerarugendo mu ntara y'uburengerazuba niba ntibeshye iyo urebye kuva Rubavu ukagera hehe Irusizi mushaka rwagera mukabyina nta kibazo mugende mubyine aho
Njye mu byumviye rero tu Rwanda rufite imbaraga ati amashaza arahingwa ntabagarwa ibijumba byahingwa bikabagarwa n'ibishyimbo bikabagarwa ibigori bikabagarwa aha njye mu byumvise rero ibyo byose ni ibiribwa ariko u Rwanda rufite imbaraga u Rwanda rufite ibiribwa nicyo bishatse kuvuga n'ubwo rero ese izi ndirimbo uzihimba ushingiye kuki nje ukuntu zihimba ndatekereza none nkumba binje mu mutima nkabishira ku muduri okay njye nabyumvise rero ahimba bitekerejeho bikamuzamo kandi burya abahimbyi niko bigenda nubwo ngo ibyo abona nibyo agira ate nibyo ahimba agatangaho rero nshuti bakunzi ibacu ngira ngo mwabyumvise mwabibonye yuko uyu ni umuco nyarwanda nta handi wawukura uretse mu Rwanda aba rero nabasigajwe inyuma n'amateka bo mu murenge wa Cyanzarwe akarere ka Rubavu ni mu ntara y'uburengerazuba reka mbabwire rero icyo mwakora mwakora subscribe mugakora like ndetse mugasharinga izi video ndetse nabandi bose bakareba umuco nyarwanda aho uri hose rero ku isi
Ahuri hose ku isi dukomeje kubana nawe kandi tukuzanira ibiganiro bitandukanye bijyanye n'umuco nyarwanda. Tubibutse ko turi kumwe n'ikigo cyitwa Kivubert Village Tours, no kuvuga ni ikigo kiba mu ntara y'Iburengerazuba ariko ahanini kikaba gishingiye ku bukerarugendo, kuva mu karere ka Rubavu ukagera mu karere ka Rusizi. Bakaba bagira ibikorwa bitandukanye, ushobora kuva mu karere ka Rubavu ugenda ku igare ukajya kuri Karisimbi cyangwa se ukagenda n'amaguru muri twa tuyira kera twanyuragamo, utuyira basogokuru banyuragamo imihanda itaraza, utwo tuyira ubu ngubu tunyuramo ugakora siporo. Ariko nanone bishingiye kuki ku bukerarugendo, bafite ibikorwa byinshi rero nabo bizagenda tuzagenda tubagaragariza, bishingiye ku bukerarugendo ndetse unareba ibyiza, wiga ibyiza bitatse u Rwanda. Reka tubashimire rero, ngiye ari Maisha Patrick, bye bye, ciao ciao, asigaye naho ubutaha.